Nkuko umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge yaramaze kubibabwira ko tugiye kuganira ku bijyanye n'amateka yaranze uru Rwanda rwacu ariko duhereye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda tukareba ku bushakashatsi bwagiye bukorwa kuri ubu ngubu ku bijyanye n'amateka turi kumwe n'umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda Pasiteri we twari kumwe mu kanya mwamubonaga ntabwo ndibumugarukeho ariko tugiye kugenda dufatanya dufashanya kuri buryo ubutumwa ku badukurikiye barushaho gusobanukirwa neza n'amateka ndetse tukareba uruhare rw'amadini haba mu gihe cya Jenoside bamwe bagize uruhare mu gukora Jenoside ndetse hamwe na minakorwa mu nsengero ariko nanone uruhare rw'amadini nanone amadini arongeragira uruhare runini cyane mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ndetse naho tugeze uruhare ni runini ariko hakaba none byinshi bakora ubushakashatsi butandukanye ndetse mugende mwandika n'amateka reka mbahereho mwibwire abadukurikiye tunabaha ikaze muri studio za BTN TV murakoze cyane nitwa Philibert Gakwenzire nkaba ndo umushakashatsi mu mateka nkaba mfite impamyabushobozi y'ikirenga mu mateka nkaba nibanda cyane cyane ku mateka ya Jenoside niyaba ari ukugenda ndeba kuri Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se ngenda ngereranya na Jenoside zabaye ahandi hatandukanye ku isi. Nk'uko rero mubivuze akarere ka Nyarugenge kasabye ko hakorwa ubushakashatsi kuri Jenoside yakorewe aho imbago z'akarere ka Nyarugenge kari ubungubu. N'akazi katoroshye ikintu tugenderaho cya mbere nuko iyo ugiye gukora ubushakashatsi yaba ari ubushakashatsi kuri Jenoside yaba ari ubushakashatsi ku kindi gikorwa runaka cyaranze amateka icyo ureba bwa mbere ni ugusa nk'aho ujya inyuma y'ayo mateka kuko amateka ubundi ubusanzwe ari bikiremwa muntu noneho aya mateka yo arareba Abatutsi yarareba Abanyarwanda kandi twese twabigizemo uruhare twari turaho ngaho icyo rero umuntu akora cya mbere mu gifaransa nibyo bita gufata distance kugira ngo wowe ubwawe uyarebere hariya kugira ngo ubashe gusesengura kuko gusesengura ni ikintu cy'ingenzi ntabwo ari ukuvuga ngo ngiye kwandika amateka mpere ku itariki n'iyi nkurikize w'iyindi ahubwo icy'ingenzi ni ugusesengura nkangara ku karere ka Nyarugenge icyo twarebagaho cyane ni ukureba ngo ariko aho hantu Nyarugenge ni hehe aho hantu yo twa Nyarugenge tuzi ko ariho inzego z'ubuyobozi zose z'igihugu guhera kuri presidence ya Repubulika kugenda kugera ku nzego zose tuzi zikomeye yaba ari zishinzwe umutekano amashuri yerekeranye n'ibya gisirikare za radio za televiziyo amabanki byose byarahangaha nuko reba ngo ibyo byose byagize ruhare ki muri Jenoside yakorewe Abatutsi uwo ni umwe mu mwihariko mugari twagerageje gusesengura no kureba ku karere ka Nyarugenge ibindi wenda twakomeza kubiganiraho uko dukomeje kuba turi kumwe mbere yuko tugenda wenda tubiganira ku buryo butandukanye nagira ngo mubanze munatubwire incamake kugira ngo tuze no gucunguza uburyo umwete kuko mu kanya turaza kugenda no kwibanda ku madini amatorero kugira ngo na pasiteri agenda dufasha kuri ubu bushakashatsi muvuze ko inzego nkuru z'igihugu niho zari ziri presidence mubugarutseho ubuyobozi bw'ingabo amabanki n'ibindi bikorwa bitandukanye musanga Nyarugenge kuba harabarizwaga cyane ibigo bikomeye inzego bwite za leta zo ku rwego rwo hejuru musanga rimwe aricyo cyabaye nk'imbarutso kugira ngo muri Nyarugenge Jenoside iba hitangira ko mu mujyi wa Kigali ubundi niho urebye yatangiriye uko Jenoside yabaye muri Nyarugenge ni nako yabaye no handi mu gihugu ariko umwe mu mwihoroko tugomba kumenya nuko tuzi ko amabwiriza niho yaturukaga muri aka kare ahabaye akarere ka Nyarugenge ubungubu aha akarere ka Nyarugenge ibiro by'akarere ka Nyarugenge biri ubungubu nabyo ngire ngo hari abanyarwanda bamwe batabizi niho presidence ya Repubulika yari herereye niho rero abayobozi bose bicaraga tuzi ko hafi aho ngaho hari ikigo cya Kigali hari ishuri rya gisirikare hari izo nzego zose bivuga ngo byabaye nk'imbarutso niho ayo mabwiriza yatangirwaga niho ni nk'aho ngaho twavuga ngo ubu ngubu ibyo twakwita ko ari riyonoma ibigana mu gihugu byose ariho byabaga biturutse mukurikije imiterere ya Nyarugenge mukagaragaza ko ariho amabwiriza yatangirwaga kuba dukurikije bashobora kwibaza ngo yamanukaga n'undi akagera mu
tundi turi cyangwa byara makomine mbere ari uko byahereye Nyarugenge bivuze ngo niho byahitaga bihera ku ikubitiro ibyo mukurikije ubushakashatsi mwakoze n'andi hirya no hino mu gihugu navuze ngo ntumusanga uburemere bwinshi bwahise bugaragara cyane uburemere kubera ko genocide igendera kwitegurwa uko yabaga yarateguye muri kano karere ni nako banateganyaga ko Irusumo Inyarubuye Icyangugu n'ahandi hose ariko biri bugende ariko aho nga niho habaga navuga icyo twita ubu ngubu état major niho cyabaga giherereye état major ariko tunamenye ko buriya hari ukuntu genocide yibaye haba hari inzego zimwe ziba zigiye zibangikanye izo nzego rero nazo zibangikanye naha ngaha muri Nyarugenge niho zabaga ziherereye ariko mu byukuri ni ukuvuga ngo umutwe wari uri heye umutwe wari uri muri Nyarugenge hagataho muvuga ko munagomba ejo tukugije ubutumwa twabonyeje ubumenyetso cyo gukorwa kare ka Nyarugenge twari kumwe nabwo atubwira ko muri gano turi kwibuka twibukira mu ngo ko umuntu ashobora kwicara kandi kamateka buzima nyuzeho muri inzobere kubijyanye n'amateka ubushakashatsi kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda no kuvuga ngo niba rigeseritse ndicara mvuge ngo iki gihe kini iki 90 byagenze gukye 94 birakomeza umuntu wese ashobora kwandika amateka y'ibyamuye muri genocide akaba yashyikizwe ngo runaka cyangwa hari icyo nakufite nka formule hari ikintu kigomba kugenderwaho kuryo bitakorwa n'umuntu wese ubundi ubusanzwe buri muntu ku giteke akwiriye kwandika amateka yamubayeho we ubwe iyo nyandiko ro yakoresha ahubwo niyo abanyamateka bo bazifashisha kuko umuntu wese abagomba kuvuga icyo nakwita key elements for analysis nicyo kizamufasha ubuntu wese ahubwo nk'ubu ngubu wa mugani nk'uko mubivuze icyo twafasha twasaba umunyarwanda wari wese aho yicaye nagerageze kwandika ibye noneho nabyandika abizi nka ubwe ariko amateka burya abari rusange ibyo nyibyo by'uwo ngubu n'ibyuriya n'ibyuriya tuzabihuza nituramura kubihuza noneho tugende turebera muri context yo nasenze uko twabyita mu kinyarwanda kuko context na circonstance byo nyo byagiye biberamo nibyo bidufasha cyane ayo magambo yombi ni ingenzi niyo dukunda kugenderaho kugira ngo tubashe gusesengura dukora ubushakashatsi bivuze ko abadukurikiye ubwo amateka yose uzi wakuye nayo inzira abonyuzemo yose ubu ni umwanya kugira ngo ube wayandika bivuze ko ari umugenda mwifashisha nyuma mukurikije ku mateka ku bushakashatsi reka noneho tugende turugere tubigaruka gatoya muze kutubwira uburyo umuntu ashobora kugira page zingahe y'umuntu andika amateka umuntu ashobora kubyibaza ko abantu ninjya kwandika se niyandikire page imwe none se niko ushobora kubyandika nkandika ibitabo bitanu page wenda za registry nk'eshanu hari ushobora kwandika amateka ukagira aho ugarukira ntabwo navuga ngo ni impapuro runaka amapage runaka icyo umuntu agerageza no kuba icyo nakwita exhaustive uwo kumva ko ibyakubayeho ibyabaye ku karere ka Nyarugenge ibyabaye ku gihugu cyose nta kintu cy'ingenzi basize inyuma ntabwo ugomba kugendera ku tuntu twose utwo twita detail mu gifaransa ariko icyo ugomba gukora cyambere nukureba kuvuga uti ariko buriya koko icy'ingenzi icyateye imbarutso y'ibindi igikuriye ikindi ni ikihe none ukareba igikuriye ikindi n'ikigiye kigishamikiyeho ni nk'uko ushobora gufata uti umuzi ni uwuhe igihimba ni ikihe amasheme ni ayahe amababi ni ayahe niba ukavuga uti ntaza kujya ku mababi umuzi cyangwa se igihimba cy'igiti ntigeze mbishyiramo nicyo cy'ingenzi hanyuma mukoze ubushakashatsi by'umwihariko mu karere ka Nyarugenge duherereyemo mwasanze mukurikije amateka ubushakashatsi mu buryo buvunaguye bwabagaragarije iki wenda mwabwira dukurikiye icyo byatugaragarije nuko amateka ya Nyarugenge amateka ya genocide yakorewe abatutsi muri Nyarugenge ni maremare usanga ntabwo umuntu ashobora kuyandika uyu munsi ejo umwaka umwe ibiri ngo avuge ko yarangije icy'ingenzi ni ukugaragaza iby'ingenzi icyo gihe dutanga ishusho muri rusange noneho muri ishusho muri rusange abandi imyaka n'imyaka bakazajya babona icyo bagenda baheraho kugira ngo bakomeze bandike noneho ku buryo bw'umwihariko mu kanya narindimo kuvugana n'umuyobozi w'umujyi wa karere ka Nyarugenge mvuga nti hari ahantu usanga hagiye hihariye dushobora gufata nka Sainte Famille ukwayo tugafata Saint Paul ukwayo dushobora gufata ibice bimwe na bimwe bigize aka gace nko ku mumena tuzi ko hari amateka ya genocide maremare
ariko nibura umuntu akaba yabonye iyo sura nosomye akavuga turi wakoze ubushakashatsi koko ntacyo atakoze ariko hangaha n'ahantu hakomeye cyane tuzi ko abayobozi bakuru abayoboraga icyo gihe umujyi wa Nyarugenge abayoboraga amatorero na za paruwasi bagize uruhare rukomeye cyane muri Jenoside ariko ibyo byose none tukagaragaza iyo sura ku buryo tuba tuvuga tuti abashakashatsi no bazakomeza ejo cyangwa ejo bundi nibaza kugira ngo bahere ku byo twakoze basange koko hari ikintu cy'ingenzi kiri mu bushakashatsi n'ibitabo twanditse mwari mukomuje muti mwaganira n'umuzi ishinzwe kurwanya Rugenge mugaruka kuri Saint Paul Saint Famille gutyo n'ahandi hari za Saint Andre birumvikana na za kivugiza mu mino nkuko mubivuze aho hose ariko ku mateka yaho twavuga nubwo atariho gusa ariko azwi cyane yihari usanga ariho wenda jenoside usanga isa nkaho yibanze cyane kuko benshi nubwo babaga bahungiye ubwo bitumye njya no kwa pasteur kugira ngo tuhite tunareba ari ku mateka no kubushakashatsi mwakoze birumvikana ku bushakashatsi mwakoze niba ntibeshye mwasanze mu matorero mu madini naho ndetse n'inzu twita ingoro z'Imana cyangwa se ingoro z'Uwiteka naho harakuriwe jenoside ni ikintu tutavuga ngo kiratangaje cyangwa nkigitangaje kuko cyakozwe na muntu ibyo ngibyo nabyo turaza kubigarukaho ikintu gitangaje nuko ha abantu bashoboraga gukirira ariho baje gutakariza ubuzima ndumva ibyo nabyo turibuze kugira umwanya wo kugaruka ku byo buhagije okay reka njye kwa pasteli hashize imyaka igera yari ibaye 90 nubundi tuheri mu 1994 navuga ko ijambo ry'Imana cyangwa se inkuru nziza rimaze gusakara mu Rwanda twaramaze kumenya Imana kubganyu nkuhagarariye amatorero cyangwa se tuye ku madini dukurikije uko bimeze kugeza magingo ya murasanga kuba ijambo ry'Imana ryari ryarageze mu bantu mu bana b'Imana mu banyarwanda nozingamije twose tubiganira mbere uko tuza hano na docteur abitubwira nk'umushakashatsi nk'umunyamateka nk'umwe muri kaminuza ijambo ry'Imana ridushishikariza urukundo mbere ya byose Imana ikimana dutoje n'urukundo ariko umuntu arahindukiye yicundi n'igitegeko ry'Imana mu mategeko y'Imana rivuga ngo ntuzice kwicana n'icyaha urukundo rw'ubu rwaranje gutakara mwatubwira ku ruhare rw'amadini y'amatorero gatoya mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mutubwira urwo rukundo rwari rwagiye he ese Imana yari yatwibagiwe nakoze ntabwo Imana ijya yibagirwa abantu bayo nk'uko Dr. Gilbert yararimo abisobanura ubundi Fribert hari icyo ubundi Bibiliya ivuga iyo urebye muri Zaburi Zaburi ya 55 ugasoma umurongo wa 22 ngo akanwa ke kanyereraga nk'amavuta ari ku mutima we wibwiraga intambara uyu ni Dawudi wanditse iyi Zaburi ariko mu by'ukuri ashaka kugaragaza uburyo ki abantu bemera Imana abantu bavuga ko basenga abantu bavuga ko bamukunze bamwereka urukundo ariko ko mu by'ukuri bigaragara ku rurimi barimo bavuga ariko mu mitima hamwe umuntu adashobora kubona ariho harimo intambara zibyiganira n'ikibazo cyabaye Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ku ruhare rw'imiryango ishingiye ku myemerere mbona ko hari ibyo twataye nk'inshingano zacu twabuze ukuri muri twebwe habuze ukuri abantu bananirwa kubwizanya ukuri abantu bagaragara ko batwikiriye abaho gutwikira cyangwa se korosa ingengabitekerezo ya Jenoside ahangaha habaho kugenda abantu bagerageza guhishira ibibi byabaye iyo urebye Abatutsi bapfuye muri 59 ukareba Abatutsi bapfuye muri 60 63 66 73 ukongera ukareba ndetse no muri 90 ukagera no muri 94 usanga ikintu cyabuze ku itorero ari kimwe ni urukundo kubwiza kubwirana ukuri ahubwo abantu barema mu mitima yabo intambara ariko ku rurimi rwabo bakagaragaza ko urukundo ruhari ariko ibyo bavuga bigatandukana n'ibiri mu mitima yabo niyo mpamvu rero ubona ko iyicwa rwozo ryakorewe Abatutsi muri 94 ndetse na mbere yaho bigaragara ko abanyamadini cyangwa se abari bayoboye imiryango ishingiye ku myemerere bataye inshingano yo kwigisha kukuri
akindi cyakabiri iyo urebye mu mateka cyane cyane igihugu cyacu abashakashatsi bavuga ko 93% ari abantu bemera Imana ndetse bashobora kujya mu haba mu nsengero mu misigiti kwigisha abo bantu cyangwa se kwigishwa ugasanga rero 93% ugasanga ni umubare munini cyane w'abantu bazi Imana ugasanga hari harabuze ikintu cyo kwigishwa ukuri ndetse ukuri kugendanye n'urukundo aha rero byatewe nyine n'imiyoborere ya kiriya gihe itari myiza aho abazungu bagiye baza bagafatanya n'abayobozi b'amadini bo muri kiriya gihe bakagerageza kumva ibyo abazungu bashaka kuruta uko abantu bakoresha bibiliya kugira ngo bashobore gufasha imitima y'ababagana nkabona ko rero impamvu nyamukuru yatumye ikibazo cyo kwica abatutsi muri 94 ndetse guhera muri za 60 na mbere yaho 59 habayeho kutabwira abayoboke bacu ukuri icyakabiri habaho ikintu cyo kuvuga ibintu ku rurimi gusa ariko mu mitima y'abantu harimo intambara iki rero nicyo cyabaye ikibazo gikomeye ndetse ntekereza ko ariyo mpamvu leta y'ubumwe yafashe iya mbere yo kuvuga ngo ibyabaye ntibigomba kongera kubaho noneho igerageza gufatanya n'abanyamadini cyangwa se n'abagari imiryango ishingiye ku myemerere ishyiraho inzego zitandukanye z'imiryango ishingiye ku myemerere kugira ngo tubone aho tugerageza kuvugira ukuri no kugaragaza urukundo rw'abanyamadini atari ukubivuga gusa ku rurimi ahubwo tubigaragaze no mu bikorwa nkumva rero ibyabaye mu by'ukuri ni kosa ni icyaha gikomeye umuntu ndetse nkuko papa yigeze abisabira imbabazi ndetse n'abanyamadini hano mu Rwanda bagiye batandukanye bagiye basaba imbabazi ku ruhare rutigeze rukorwa kugira ngo iki kintu cyo kwigisha ukuri no kugaragaza urukundo ku bayoboke bacu rwose noneho kivugururwe nkaboneraho no kuba nashimira leta y'ubumwe urabona nk'ubu twaje hangaha tuzanye n'ubuyobozi bwite bwa leta tuzana n'umushakashatsi kugira ngo buri muntu wese agire uruhare mu kugaragaza uburyo ki byabaye bitazongera kongera kubaho ukundi ikindi mbona abakoloni bagerageje kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri bafite inyigisho zisa naho ziri hejuru ariko ntekereza ko nubwo twavuga ngo ni abakoloni n'abanyamadini muri kiriya gihe ntabwo nabo bigeze baba maso ubundi iyo bibiliya itubwira ko iyo wabaye maso ikintu cyose kigiye kuza iruhande rwawe ukwiye kukimenya kuko wabaye maso iyo utabaye maso rero umujura arakwiba bigaragara ko twagize igihe cyo kwibwa twaribwe ariko ibyo ntibizasubira niyo mpamvu leta y'ubumwe yaje ikavuga ngo amadini uruhare rwanyu n'uruhe uyu munsi mukanya wenda ndaza kubereka uruhare rw'amadini uburyo ki ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe bw'abayoboke b'amatorero yacu uburyo ki urukundo noneho tutari kuruvuga gusa ku rurimi ahubwo rugomba kugaragara no mu bikorwa kugira ngo tuvuge ko ibyabaye bitazongera kubaho murakoze murakoze cyane pasiteri kugira ngo nkuko mubivuze mu kanya gatubwo turaza kugaruka tureba noneho uruhare rw'amadini uruhare rw'amatorero mu kongera kunga ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no gufata iya mbere ku buryo ibyabaye bitazongera kubaho ukundi ni nako tubyizera ntabwo bishobora kongera kubaho ukundi ngira ngo urukundo mu bantu noneho umuntu agomba kumenya ko ari ngombwa ariko reka tubaze umushakashatsi Dr. mutubwire pasiteri ati abigisha navuga ko nkoreshe mu ijambo rimwe agaragaje ko basa nk'abaduhutse mukurikije ubushakashatsi mwagiye mukora musanga koko urwo rukundo rwabuze ahanini bitewe no kuduhoka kw'abo twita abakozi b'imana abantu bigishaga cyangwa abantu bigisha rya jambo ry'imana kuko ubwo murahita muduhuriza niyo tuganira n'abatangabuhamya batandukanye ujya nka Saint Paul bakakubwira padiri Celestin waruhari muri musenyeri wa diyoseze ya Gikongoro bakakubwira uburyo yagize uruhare mu kurokora abantu cyane cyane muri aka gace ka Nyarugenge by'umwihariko abatutsi barahungiye muri kariya gace nubwo bitari byoroshye ukagiranya no hafi y'aho yari ari hari padiri Wenceslas Munyeshyaka ngira ni Sainte Famille niba ntibeshye bizwi uruhare yagize muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda
muremera kuko mukurikije ubushakashatsi mwakoze kwa bayo kuduhoka kuko urumva rumwe yagirageje gukiza tutanga urugero hari nundi nanone bigaragara kuyoritse imbaga murakoze icyo gihe cyo ni ikintu koko gikwiye gutekerezaho cyane nubwo hashize imyaka 26 jenoside ikorewe abatutsi tukaba tuzi ko amadini amatorero imiryango ishingiye ku myemerere muri rusange igerageza gufasha igihugu kugira ngo kiyubake ariko nanone nkeka ko izo nzego zose izo twakwita institution mu gifaransa zikwiriye gusubiza amaso inyuma zigasubiza rwose umutima impembero bakibaza ukuntu ahagombaga kwimikwa urukundo haje kwimikwa urwango izo ngero utanze ni ingero z'abantu ku giti cyabo nibyo ariko se noneho rwa rwego umuryango wagize ruhare ki muri ibyo ngibyo ariyo navuga ese baradohotse cyangwa bakomereje muri ya nzira y'uruhande rw'urukundo baradohotse ariyo ni umuntu yibaza akavuga atari rwose byashobotse gute kugira ngo abantu barenga 90% b'abakirisitu bagomba kugendera ku rukundo birangira ahubwo bakoze ubwicanyi ndengakamere ugatekereza rero uburyo ivuga butumwa evangelization n'imyemerere ishingiye ku bukirisitu yageze mu Rwanda mu byukuri tuzi ko dukurikije bibiliya baje kukubazanya iyo nkuru nziza ariko nkuko bavuga ko ari intumwa ngire ngo hari baje bafite n'akandi gakeregeshwa nkuko baje mu rwego rwo kugira ngo baje gushaka umubare baje gushaka abakirisitu ntabwo baje gushaka nk'ibyo ba pasteur bavuga bafite umutima umenetse kandi koko yuwitegereje nk'abagejeje ubukirisitu bwa mbere mu Rwanda kiliziya katolika baje ari abapadiri bera abapere blanc bagera mu Rwanda bari baturutse muri aka gace nanone k'ibiyaga bigari cyane cyane muri Tanzania na Uganda ibyo birazwi ko icyo gihe bageze muri ibyo bice bahabayeho kurwanira abakirisitu ese ko tugeze muri Uganda tugasanga hari abayisilamu bahadutanze twebwe abakirisitu ndavuga abakatolika na protestanti dufatanyije ntitware uburyo twakwigarurira abaturage bahangaha hakaba habaye intambara ishingiye ku madini nanone nka Musenyeri Jean Joseph Hiriti aje mu Rwanda mu byukuri kubera ko abapadiri bera mu buryo bwabo bwo gutanga ubutumwa bahera ku buyobozi bwo hejuru baba bati niba dufite umwami umwami agiye mu itorero ryacu muri kiliziya yacu abo mu katolika biraza kora no kugira ngo babandi bigende bityo bihite bituruka ibwami bibe irivuza umwami kuko turabizi naho umwami Rudahigwa abatirijwe abatware ababungirije abanyarwanda bose byahise bigenda biba irivuza umwami ariko tuzi ko atari ko byagenze mu gihe basangaga umwami icyo gihe ari Musinga urumva barishakira umwami ntabwo bavuga ati reka tubone kuko ko abantu bacu babaye abakirise tubanyabo bumvishe ngire ngo hari pasteur baravuga ngo mugende mwigishe abemera muzababatize aha ngaha ni utemeye ukoresha n'ubundi buryo bwose kugira ngo umubatize ako kantu rongera ngo niho habaye nk'akantu ko kuvuga ngo natanemera ndakoresha uko nshoboye kose mu gihe rero Musinga babonye ntabwo Musinga yigeze yanga mu by'ukuri wenda kuvuga ngo ntabwo ashaka kuba umukirisitu ariko ni nk'aho yashatse kugira ngo yigire inyuma banze yitegereze abyitegereze neza yumve n'ibyo bashaka kumubwira ibyo byanze baba bagiye ku ruhande bajya muri rubanda muri rubanda kubera ko rubanda nanone batapfuye kuza gutya gusa ugasanga barabaha ibyo twakwita ubuhenda abana baguhaye umunyu ubundi wabiriragaho ukagenda uvuga uti ibyo abapadiri bampaye ni agatangaza rwose umusozi wose muze tugende akamuha ikibiriti umuturage akajya navuga ati mwabonye ko ntwaye umuriro mu mufuka abandi bose bakaba baragiye ni ukuvuga ngo rero evangelization reka mivuge mu gifaransa yabaye materialiste ntabwo yabaye spirituel noneho na nyuma yaho ngaho abatware baje kubona ko utari kumwe na padiri ntabwo abasha kujya imbere utari kumwe na waranyanyagiza iyo rero urebye byabaye muri 94
ugakubita n'agatima kuri icyo gihe ushobora kubihuza ukabona koko ntabwo babaye babandi baze bavuga bati tugire bakeya ariko beza babandi beza bazanatangiye n'imbuto nziza ko bari kumwe nabo. Ikintu kigaragara cyane nuko kiriya gihe cyo kugira ngo ubutumwa bwiza buze muri Afrika buze mu Rwanda nuko abanyaburayi bari bifite ibindi bibababaje. Abenshi muri bo ntabwo bari bakemera bakavuga batari ko ubwo abacu batakemera abajya gushaka babandi noneho bakibereye mu bujiji akaba rero tuzamura ugasanga ari mu by'ukuri igihe cyose Kiliziya yagiye igendera mu kwaha k'ubuyobozi busanzwe kandi ugasanga ubundi busanzwe turaza kubivuga wenda mu byerekeranye no kubaka igihugu ugasanga ijambo ry'umuvugabutumwa niryo rikomeye kurusha iry'umuyobozi usanzwe. Kubera iki? Umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge ayobora ikintu kimwe ayobora hano ku isi ariko pasiteri uyobora ku isi ukayobora no mu ijuru ukazajya ahubwo unababwira ko nibitagenda neza rwose batazagerayo. Niyo mpamvu rero akenshi usanga bamwumva cyane aho rero rwose kuva mu kwaha noneho cyo kurankeka ko ubu ngubu bagiye mu kwaha bagiye no mu kwaha kwiza ariko niba bazajya bagiye mu kwaha wenda ntayiriwe mvuga uko kumeze kutari kwiza bajye bavuga batahantu rwose ntabwo wasusurutse nta n'icyo hazanageze n'ikiremwa muntu. Iki ni kinakomeye kandi ubona gikwiriye kwitabwaho nuko mu by'ukuri batubwira ubutumwa bwiza sera morale netique kandi ibyo byose nibyo bizavuga ngo uriya muntu ni umuntu nkanjye akwiriye kubaho nkuko nanjye mbayo ibyo njye butangirira nawe ntukabigirire uriya mugenzi wawe. Aho ngaho n'usanga haragiye icyuho gikomeye cyane icyo cyuho rero ugasanga cyaragiye kiba gikuru kurusha irembo intama zose zakakwiriye kunyuramo. Nicyo nabanongeye mu bisobanuro wenda mu buryo bwiza mugenda munaduha ingero ndetse munagaragaje hari ijambo mukomoje ngira ngo mbaze pasiteri pasiteri wa mugani mutubwire gutya twumvise uburyo navuga babanje kudukira nakwituhenda abana kukwereka ko cyo bagwa kumva ko ari igitangaza nyine kurogoye mu gifaransa byita repakotiye ubitaho byose rwose barabivuga bakavuga bati bamuhaye umwambaro bamuhaye ikibiriti bamuhaye umunyu umusozi wose ukaza uko wakabaye. Hanyuma ariko hari ikindi yagarutseho hari ikindi dogiteri yagarutseho ati mukabatize wenda n'umuntu utemera tuzi ngo abazemera wa mugani ati muzababatize ariko wa mugani uko wabivuze ugasanga ni ku ngufu ugasanga ngo nka kwa kuri tugira ngo ugomba kugira umubare w'abantu runaka bamwe twumve tujye mu byiciro by'ubudehe bavuga ngo batabona ko mfite abakene benshi bamwe mu bayobozi nabo usanga bicira ku mpande zabo ngo reka bamwe namwe rero ugatangira ngo nimba umukristo nyine ubatijwe nibyo gushishikariza umuntu ariko ukibitekereza umugashaka uburyo usanga ubatizwa ku ngufu ntabwo mushobora gusanga aricyo cyatumye bamwe mu bakristo badohoka kuko birababaje ugasanga umukristo umwe asengeranaga mu rusengero rumwe n'undi birahindutse yishe mugenzi we bahuriraga imbere ya ritari cyangwa se imbere y'ikoraniro y'iteraniro runaka basangira ijambo ry'Imana ntabwo bishobora ko hari abantu bamwe baratwaye gutyo nyine mu myigishirize no mu myemerere bigatuma arimo nk'umurimbo gusa cyangwa kugira ngo uvuge ngo ndi hano. Ngira ngo urakoze cyane ngira ngo ukurikije ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi 1994 umwigisha wese w'ijambo ry'Imana muri iyi minsi ngira ngo yarasobanukiwe. Ariko mbere ya byose tuba dukwiye gushima na leta y'ubumwe ngira ngo leta y'ubumwe uziko muri iyi minsi irimo ishyiraho gahunda y'uko abigisha ijambo ry'Imana bose bagomba kuba barabyigiye barabisobanukiwe. Icyo gihe rero biragoye kuvuga yuko ibyabaye kiriya gihe mu gihe cy'abakoloni baza baduhendesha ubwo buhenda bana mbariko nabyita ntibishobora kongera kubaho kuko mu ijambo Perezida wa Repubulika akunda kugarukaho ijambo ryo kwihesha agaciro nk'umunyarwanda. Iki kintu cyo kwihesha agaciro nk'abanyarwanda iyo tugihuje na Bibiliya tukongera tukagihuza n'urukundo rwo kumva ko twese turi abanyarwanda urabona ko mu gihe
genocide yabaga bigaragara ko abigisha bakiragiye bagiye bahisha ukuri niho nakubwiye muri Zaburi ya 55 uriya murongo wa 22 uzindi Bibiliya n'umurongo wa 21 aho bavuga ngo biragaragara ko biri ku rurimi babivuga ku rurimi ariko mu mitima yabo harimo intambara ibyo rero kubera ko twabonye ubuyobozi bwiza bushaka kugira ngo umuntu asobanukirwe icyo ubwira abo banyarwanda icyo ubwira abo bayoboke bakuganye nkuko babivuze abayoboke mu nsengero mu misigiti iyo batugezeho baratwumva ntabwo ubundi twebwe turi imana ariko kubera morale kubera ibintu biri spiritual tubaha dukuye muri bibiliya bituma bemera ko icyo tuvuze cyose gishobora kubaho ruba rero abanyamadini cyangwa se abantu bari mu miryango ishingiye ku myemerere bigisha abigisha bakwiye kubanza guhinduka nitwe tukwiye kubanza guhinduka twebwe niduhinduka ntabwo abatugana bazigera basubira mu bintu byabaye nuba kiragi ikibazo cyabaye abigishaga bari bafite inyungu zabo bihariye ariko batareba ku nyungu z'umuryango nyarwanda niyo mpamvu imyaka 26 irashize igihugu gihuye n'akaga kazanywe na genocide yakorewe abatutsi aho abantu umuryango nyarwanda wasenyutse aho byagaragaye ko habonetse ubukene mu bantu agahinda no gusuhuza umutima biri mu bantu ugasanga mu byukuri indwara zikomeye abantu batigeze bateganya ariko kubera ifatwa ku ngufu y'aba batutsi muri genocide ugasanga umuntu arimo ararwara indwara mu byukuri izanywe no gufatwa ku ngufu kubera ko abantu batagiye bigisha neza ukuri nagira ngo rero nkwizeze Celestin ndetse n'abandi badukurikiye ko binyuze mu iyobokamana binyuze mu ijambo ry'Imana uyu munsi wa none turi kugenda tubwiriza binyuze mu miyoborere y'igihugu cyacu cyiza kidushyira hamwe ese ujya wumva ko bavuga ngo ni ingando burya mu ngando habaho kuganira habaho kuvuga indangagaciro z'umunyarwanda kera baduhishaga indangagaciro z'umunyarwanda ugasanga ntabwo umuntu azi indangagaciro nyakuri y'umunyarwanda ubundi mbere y'uko uba umukirisitu ugomba kwibuka kuri umunyarwanda iyo ugize rero indangagaciro y'ubunyarwanda n'ubukirisitu wigishwa buroroha uyu munsi wa none nkavuga ngo hari byinshi birimo bigenda byamaze guhinduka aho leta y'ubumwe ifatanije n'abayobozi b'imiryango ishingiye ku myemerere muri iyi minsi bagerageje gufata iya mbere yo kugerageza kwigisha abantu guhurira hamwe gusengera hamwe ujya wumva ko habaho amasengesho y'abayobozi b'igihugu ndetse n'abanyamadini kugira ngo bashobore guhuza ibitekerezo gusengera igihugu ariko no guhugurana no kuganira ku muryango nyarwanda ntekereza ko rero icyabaye mbere abantu ntabwo bavugaga ibintu biri mu ndima y'umutima uyu munsi dukwiye kuvuga ibintu biri mu ndima y'umutima uyu munsi dukwiye kugera impinduka ziri mu mutima apana impinduka z'inyuma ku rurimi hari abagira impinduka ku rurimi rwose ukavuga umuntu akaba ari hariya ari kuvuga ibintu ukaba wavuze ati rwose ndamwemeye ariko mu mutima bigera gute rusibana nkumva rero nk'abantu bari mu miryango ishingiye ku myemerere uyu munsi wa none dufatanyije n'ubuyobozi bwite bwa leta tugomba kugira uruhare bwo kugira ngo uwo muryango nyarwanda wasenyutse nitwe tugomba gufata iya mbere yo kongera kubaka icya kabiri iyo ubirebye hari impinduka zamaze kugaragara iyo urebye hirya no hino ubundi kera nta muntu wari uzi yuko rwose bo kubaka ibitaro hari ibikorwa remezo byagiye bisenyuka mbere ya genocide ubu ngubu abanyamadini miryango ishingiye ku myemerere yongeye kumva uruhare rwa mu kubaka umuryango nyarwanda aho no mu bikorwa remezo bavuze bati ntabwo tugomba gutegereza abo bazungu hari ibyo abazungu bakoze bituma twangirika bituma dusubiranamo bituma twica abavandimwe twica inshuti ibyo rero tugomba kubirwanya twishakamo ibisubizo twebwe ubwacu niyo mpamvu uyu munsi wa none abantu bari kwishakamo ibisubizo kugira ngo nabo banyamahanga nibaza bazashobore kuvuga bati noneho yewe aba bantu ntabo twabinjira niyo mpamvu ubona niyo bari kuza baza ntabwo tuba dependa ahubwo bo bagomba kunyura kuri twebwe kugira ngo batubaze ngo ni gute twakora ariko kiriya gihe bigaragara ko abantu byari biri mu mitima yabo byari bihabanye n'ibyo babwira abantu nkaba nizera rero ko ibyabaye bitazongera kubaho kandi niyo mpamvu mu ijambo ry'Imana iyo urebye muri Yesaya mu gice cya 35 inyemerere nsome iryo jambo umurongo wa 10
aravuga ngo abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka bagera Siyoni baririmba ibyishimo bihora bihoraho bizaba kuri bazabona umunezero n'ibyishimo kandi umubabaro no gusuza umutima bizahunga. Nagira ngo mvuge ngo ibyishimo abacungu hariho gucungurwa, hariho kugaruka Siyoni, hariho kugarurirwa icyizere binyuze nk'uko umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge yabivuze, binyuze mu buyobozi bwiza bwa leta, binyuze kuri nyakubahwa perezida wa repubulika wafashe iya mbere kugira ngo ashobore gucungura no gucungura gucungura abanyarwanda bari bari mu kaga. Biriya ntabwo bireba, niyo mpamvu ubona muri iyi minsi ntabwo bireba gusa abizera gusa cyangwa se abanyamadini, ahubwo bireba umuryango nyarwanda. Niba habayeho kwica umuntu burya haba hasenyutse umuryango nyarwanda. Ahangaha rero niyo mpamvu Yesaya Imana yamutumye arambwira ngo genda ubabwire ngo nimuhumure abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka bagere Siyoni baririmba ibyishimo bihoraho bizaba kuri bo, bazabona umunezero n'ibyishimo kandi umubabaro no guza umutima bizahunga. Hari ibintu bigomba guhunga binyuze mu ivanjiri nk'uko babivuze muri Korowani tugenda twigisha abatugana. Ibyo rero nagira ngo nsabe ko twebwe twigisha tubanze duhinduke kugira ngo noneho nabo tubwira uretse kureba ibyo tuvuga kuri ururimi n'ibikorwa byacu bigaragara. Uyu munsi turimo turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 26 turi mu ngo. Aha birasaba ko nubwo tutari guhurira ahantu hamwe kuko turimo twirinda iriya coronavirus, ariko reka urukundo rugaragare, reka iyo mesaje yo kukwihanganisha, reka iyo mesaje yo kugukomeza. Erega biranashoboka ko iyo mesaje yo kubaza ngo umeze ute kugira ngo bitarangira bavuga ngo abantu ntabwo turi kumwe, ahubwo urukundo rukomeze rwogera atari ukuvuga ngo ruzaba ari uko turi kumwe, kuko niba ari urukundo ruboneka ari uko twicaye mu rusengero ukaba uri iwawe nanjye ndi wanjye utantekereza, ubwo n'ubundi twaba dufite ikibazo. Ubwo rero nuvuga ngo uyu munsi wa none bimwe mu bigomba gukorwa mu mpinduka, mu bigaragara ko twahindutse ndetse dushaka gukomeza no kuba ku muryango nyarwanda no gushyira ubumwe bw'abo tuyobora hamwe, nuko tugerageza kwimakaza urukundo binyuze mu nzira zitandukanye, atari uko turi kumwe gusa ahubwo tutanari kumwe tukubaka uwo muryango nyarwanda. Urakoze cyane pasiteri, ngira ngo mubisobanure neza kandi birumvikana. Ubwo rero mwe mufite intama muragiye, nyaboneka ntumere nk'aho uvuga ngo murebe ibyo mwumva ibyo mvuga ngo ntimurebe ibyo nkora, ahubwo amagambo ajyana n'ibikorwa. Niba ari ibikorwa by'urukundo urimwigisha urukundo, nawe buwa mbere mukurangwa n'urukundo, kuko umaze kugira urukundo ntabwo ushobora guhemukira mugenzi wawe. Urukundo nirwo twabuze hagati, ariko intambwe imaze guterwa nayo ni nziza mu kwiyubaka. Ni insanganyamatsiko iragira iti twibuke twiyubaka. Niyo mpamvu kugira ngo twiyubake, kugira ngo tugere aho tugeze, ubumwe bwa buri wese, ubumwe bw'Abanyarwanda buri wese agizemo uruhare. Abenshi nabo mu madini barubaza amadini mu matora atandukanye, byanze bikunze keretse umutemera Imana, abo ngira ngo niba banari ni bake, ubwo nk'umushakashatsi araza no kudufasha tunareba uko abona nko muri Nyarugenge by'umwihariko aho abona inzira y'ubumwe n'ubwiyunge igeze, ndetse no kurushaho nyine kugenda twibuka ariko tuniyubaka. Kwiyubaka byo musanga bigeze he? Reka dufate umunota umwe gusa w'akaruhuko, ubundi tugaruke noneho tureba aho tugeze twiyubaka. Uruhare rw'amatorero, uruhare rw'amadini, uruhare rwa buri wese ni uruhe? Hanyuma tuze tugaruka mu kanya gatoya. Jeff kubanga bw'ibyuma dufashe dufate akaruhuko k'umunota umwe.